Twongeye tubahaye ikaze, tugeze muri cya gice nahoze ndababwira. Mwese maze iminsi mukunda, mukomeje no kutwereka yuko mukomeje kuba mukurikira. Dukomeza kubasaba gukora subscribe aho hasi, ndetse ugakora no kunzogera kugira ngo ibiganiro byacu dukora byose bijye biza kubageraho live. Kandi tunashimira abantu bari hanze y'igihugu ukuntu mukomeje kudushyigikira no kutwereka ko muri kumwe natwe. Ngenda cyari Devenko, iyi ni Amasimbi Media TV, televiziyo yawe. Well, tugeze muri ka kanya ifite ba batumirwa rero, njye mba mpamagara umwe kuri umwe, ahasigaye nkamwakira hano kuri Media TV akatubwira bimeze bite. Desire niyo tugiye guheraho rero, uko nakomeje mbibararikira. Desire, aka kanya uko abantu benshi bamaze kubimenyera, kandi kanya tubaza ibibazo bya tic tac, ibisubizo bigufiya cyane, ko nawe nkubaza ibibazo bigufiya. Desire, uri tayari? Nditeguye kandi ndabasuje mwese abakurikiye Mwibutse gukora subscribe. Amasimbi Media TV, kandi mwibuke gukora subscribe. Okay, subscribe. Okay, twagiye. Desire, Desire, ngiye kuvuga ijambo usubiremo. Nditeguye. Papa Postroprotos. Papa Postroprotos. Eh, uranyemeje. Ahubwo nanjye ubwo nijye utahe, nanjye ubwo muganiriye kuba. Okay, ntacyo, mbaza kimwe. I see six sisters sit on the sea, sing six song. Ndasubiramo inshuro imwe. Ehe. I see six sisters sit on the sea, sing six songs. I see six sisters see, ah, okay, bakore subscribe. Okay, Desire, twagiye. Umunsi wa mbere wagiye ku ishuri wari umeze ute? Primaire, secondaire? Primaire. University, primaire. Ndabyibuka gusa nari nshimishije, nambaye udukweto n'utwenda dushya, abana bose bashaka kuza kureba uburyo ameze. Umunsi wa mbere wambariyeho inkweto wari umeze ute muri wowe? Njye navutse nambaye inkweto, ntabwo mbyibuka. Muri abana bo muri 2000 bya birumvikana. Okay, Desire, ni iki kintu wibuka mu bwana bwawe wakoze uyu munsi ugahita kugaseka? Turika nkaseka, nk'umwana muto, uburyo mama yigishaga kubwiriza, nkajya imbere y'abantu ntazi gusoma, nkafata Bible nkajya ngenda gutya nk'usoma, abantu bakagira ngo nzi gusoma nyine. Njya mbyibuka bikanshimisha. Warabiborotse mu mutwe. Ariko hari ibindi bintu nibuka bikansetsa. Hari igihe nigeze kujyana ikigori, kumwe abana bajyaga ku ishuri bakajyana ibigori mu mufuka, noneho ndimo niruka kiba kiguye mu banyeshuri, benshi baranseka. Numva njya mbyibuka nabyo nkaseka, kandi ndakeka nta muntu utarajyana icyo kurya mu mufuka ajya ku ishuri. Okay, Desire, ikindi kibazo ngiye kukubaza: umunsi wa mbere utereta umukobwa, ugiye kumuhereza urupapuro, ntutubeshye ngo ntiwatanze urupapuro, ngo ntiwandikirane urupapuro, wari umuhereye umukobwa? Naratumye, ntabwo nagwitangiye. Agusubiza? Ansubiza nabwo ndumva yaratumye, ahubwo nyuma mubonye nkajya ngenda n'amasoni menshi simuvugishe. Umutoma w'ibihe byose wateraga ukiri muto nuhe kuri wewe? Ndagukunda nk'uko ifi ikunda amazi. Ni iki kintu kibi wiyiziho? Nanga umuntu umbeshya. Icyo ntabwo ari kibi, ni icyo wanga ku muntu. Ikintu kibi ngewe niziho, so hajya ngo ntawivuga amabi, ikintu kibi niziho ahubwo ni iki kibi umbonaho wifuza ko cyane? Oya, ubu icyo tukihorere. Ni ikihe gice ku mubiri wawe ukunda? Nkunda my tongue. Ururimi? Yego. Kubera iki? Kubera ko njya numva nzagukoresha ibintu byinshi bitandukanye kandi. Ubaye perezida wa repubulika, ni irihe funguro ritajya ribura ku meza yawe? Imbuto, imineke, ibyo Avoka. kurya na amateke n'amashaza. Tubwira ikintu kimwe ku meza kitajya kiraburaho. Umuneke. Umuneke? Yego. Ukunda umuneke? Cyane. Muraba Ntabwo muzumva. ndi inkende. Ni mwese mukomeje gukurikira, oh, ibyo niwe ubivuze. Ni mwese mukomeje gukurikira Amasimbi Media TV, ni Desire twarimo tuganira. Uko biri kose, ikibazo cya nyuma bose tubabaza ni kimwe: ni ryari uheruka kunyara ku gasozi? Nko mu myaka nk'5 ishize. Wanyaye? Munsi y'urugo iwacu, ndagiye, icyo gihe nari ndagiye, imvura igwa. Mukore subscribe. Ngiye kwakira mu kanya na Elia. Ahangaha dufite utumirwa benshi ku Amasimbi Media TV. Mukora subscribe, ni Joe de Vengo arakoze cyane. Twakira na Elia ku Masimbi Media TV. Mukomeze mukore subscribe kugira ngo ibiganiro byacu byose dukora bijye birakugeraho live. Hasi ukore ku nzogera ihari ngo ya. Kakaba ari ijambo ryandikishije ikaramu cyangwa se ibara ry'umutuku. Urakoze cyane. Umunsi wa mbere watayeho ikaramu uvuye ku ishuri, wanyu bagukoreye iki? Okay, ni igiti nariye, nta kindi. Ni iki kintu wibuka wakoze muri primaire ukumva uriseka? Ku ishuri ikintu nakoze ni ugusuzugura mwarimu. Umunsi wa mbere ikabutura yagucikiyeho uri mu nzira ukiri muri primaire, ubwo ndavuga umunsi hacitse élastique igufasha, wabigenje ute? Wumvaga umeze ute? Okay, nagendaga mfasheho nka gutya. Umunsi uzanaho umugore bwa mbere, ni iki cya mbere cyari kikuri mu mutwe? Okay, icyari kindi mu mutwe ndakibagiwe. Mukomeze mukore subscribe. Turi kumwe na Elia Ani Amasimbi Media TV. Tuzi ko mukomeje kubana natwe, mwe mukomeze mukore subscribe. Elia, turacyari kumwe, sibyo? Okay. Elia, umunsi wa mbere wagiye gutereteraho, ni irihe jambo rya mbere wavuze? Ndagukunda. Ubibwira umukobwa amaso ku maso? Cyane. Elia, wakatiwe n'abakobwa bangahe uyu kugera uyu munsi? Ni benshi, ntanamenya umubare. Umukobwa yagututse igitutsi, yagututse iki ukumva kirakubabaje? Kumbwira ngo ndimbwa. Elia, kugira ucike kunyara ku buriri byagenze? Nanyweye amazi yo ku isoko. Ntabwo utarakoze ibyo bintu. By the way, ibi tuba tubikora kugira ngo dukomeze kwishima cyane akenshi, ariko tunagerageza kuruhuka mu mutwe. Amasimbi Media TV, tuzi ko ibi bintu tuzatari mwe mukomeze mukore subscribe. Yes, Elia, uyu munsi iyo wirebye ukireba, ubona uri mu ntoki? Ya, mbona ndi umuntu usanzwe ariko. Upfuye, mu bantu bapfuye b'abahanzi, ninde wakwifuza guhura nawe bwa mbere, birashoboka ko muzahura? Nta n'umwe. Nta n'umwe? Ntawe. Nta muntu n'umwe ukwinspira mu buzima bwawe? Okay, byibuze nka Don Moen. Okay, turi kukubona mu bwanwa. By the way, tubwire akanwa ka mbere utangira kugakoraho ukumva ni akanwa, wumvaga uzagira ubwanwa nk'ubwanyu? Nk'ubwawe. Ni iki wakoze uyu munsi ukumva uriseka? Ndibuka umunsi umwe ni igihe nigeze gufata ikote rya papa nkacaho ibipesi, turangije tujya ku twabyitaga kubishika. Gushika. Ndangije ndagenda tujya kubikina ahantu, icyo gihe papa aramfata nyine arankubita. Uheruka kurira ryari? Se si kera cyane ra, nko mu myaka 2 ishize. Ninde muntu wa mbere ukunda mu gihugu cy'u Rwanda wumva wahura nawe? Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Baragukuraho igice kimwe ku mubiri wawe, bagukuraho ikihe? Ukavuga ati ari kimwe bankuramo ikihe? Ari kimwe ni urwara. Yes, oya rero twari turi kumwe rero ku Masimbi Media TV. Elia, gira icyo noneho ubwira abantu bakurikiye iyi channel yacu, gira icyo ubabwira by the way. Okay, icyo nabasaba ni ugukomeza gukora subscribe mu ijambo ry'umutuku hasi, ahasigaye bakadukurikira, ibintu byose bigezeho bagahita babibona ku Masimbi Media TV. Murakoze. Yes, reka nkomeze kubashimira, mukomeze mukore subscribe. Njye ndacyari Venko, ni ahantu nzajya turi kumwe ibihe byose. Mukomeze mukore subscribe, dukomeje kubashimira ukuntu mukomeje kubana natwe, ariko mushyira comment hasi kugira ngo tugire byinshi dukosora, tunoze uyu mwuga wacu dukora.